Kinyarwanda cya kera bavuga ko umugezi w'isumo wisiba, abandi bakavuga yuko iyo uvuze amagambo menshi uvuga n'akari murori, ukavuga amagambo urengereye, ukavuga atari akenewe. Uyu mwita Fata ku Mavuta, ubundi uzwi nka Jean Bosco nk'amazina ye yemewe. Aya ni amagambo yavuze mbere y'uko afungwa, nubwo urubanza rwe rutaracibwa ngo bamukatire imyaka cyangwa se ngo tumenye ngo yaratashye. Igihe mugiye kubana n'icyubahiro, Big Win TV is the king of the TVs. Ngaya amagambo yavuzwe na Fata ku Mavuta, aho yavugaga ku biganiro bitandukanye hano mu Rwanda. Nawe yumvire. Ngo nyamara kandi RIB iri kugenda ihinduka mu birego by'abari n'abategarugori, mu birego byo gufata ku ngufu, mu birego byo gutera amada, mu birego by'ubwambure, mu birego by'ibikangisho, ko mu minsi iri imbere RIB nabonaga ifatiraho zagenderaga mu birere byagenze. Ukibona ikirango cya RIB rwose, nta bindi, wumva ko yajyanywe n'ubutabera bw'u Rwanda kugira ngo bamuhate ibibazo, mubaze ibyo avuga niba aba yabitekereje. Fata ku Mavuta, papa w'abana babiri na madamu we, ese babayeho bate? Si ariya magambo gusa, umva n'andi yivugiye avuga yuko rwose RIB ntacyo yamutwara. Ukaza ukabiri. Ni izina ry'Imana, ndakubwiza ukuri ko ntazongera kwitaba RIB bambwira ngo navuze umuhanzi. Nzajya mbireka. Cyane. Nzajya niryamira, bansanga iwanjye mu rugo, baze banyambike amapingu mu modokari yabo, nayo nyijyemo umunyenga, banjyane bankoresha ibyo bashaka. Rwose. Kuvuga ngo umuhanzi yasohoye indirimbo mbi iryana mu matwi bikaba ikibazo, ngewe nkisanga muri RIB, mu gihe hano noneho ndi kubona urubyiruko rwishoye mu Si ibyo gusa, Fata ku Mavuta yagaragaye n'ubundi kumwe n'umugabo bita Jihadi, avuga yuko rwose akazi akora ariko kameze nk'umuhamagaro yatumwe n'Imana. Mukomeze mwiyumvire. Burya Imana ishize amaso no kuvuga amakuru yo muri iyi mihanda dushize amaso. Cyane, nibyo twakwiyemeje, ni akazi kacu. Cyane. Ntacyo dutinya. Nta na kimwe. Hanyuma Ni rero nk'uko waba uri umusirikare, intambara yaza ukajya kwihisha, ntabwo biba. Wihisha ute? Umusirikare wa nyawe ahubwo ababwira afande ati: "Afande, wampaye uruhusha, ariko Ati ubundi irahaduye nkakwereka ibintu nyikorera, nkahita nkwereka ngiye ukuntu mbigenza, amafunzo yose wampaye nkahita nyashyira mu bikorwa." Nta rugamba ntinya njyewe. Ese ubwo ko Fata ku Mavuta urugamba azarutsinda arimo rw'urubanza? Ese abaye weho wabigenza gute? Njye nk'ibisanzwe nari Cyubahiro, Big Win TV is the king of the TV. Niba wakunze ibiganiro nkora, ntiwibagirwe subscribe, utere comment ku muntu wumva twavugaho cyangwa se ku kiganiro wumva twagarukaho. Ye n'icyubahiro, ciao, mwakoze.